My heart. Amafaranga se buriya baba bayafite ntibabigure? Ye, uzi amafaranga aba bantu bafite? Hey, mfasha, ntabyo barakubwira? Oya. Bafite umuhungu w'umukire. Si ukuntu waje ahangaha nawe ni nk'uko uwo mwana yaje, ariko abaye ikintu cyitwa imbwa y'amafaranga. Ahubwo ntukarye ibijumba. Rero ubundi se buriya umuhungu wabo, nimba wowe wamugana afite amafaranga, ntabwo rero baba bakwiye kwitekerereza. Umuhungu rero ugomba kubona ikintu gikenewe akakizana. Si ngo wabona iyo yaje turabimenya. Hano haparika ibimodoka we, Izazana ugahita wumva n'abantu karitsiye yose irahumuyemo amavuta adasanzwe. Nawe koko w'umusirimu nawe. Umva. Urakabya. Nanjye w'umusirimu, reka nkubwize ukuri, ujya kumva ukumva iyi karitsiye yose ihumura. Aba bana baracyaza gusaba ibiryo hano? Sha. Harageze n'undi mwana. Mbese undi kuki abantu bo mu cyaro basaba ibiryo? Ubwo bumvise wari ukaranze kwa mugani, hari no guhumura. Ndatetse. Umva rero, si amahirwe ntabwo bahari. Sinzi impamvu nakwiyumvisemo. Ubundi ngiye abagore b'inaha bose nta muntu tujya duhuza. Ko iyo urebye, si ujya ubona ko ari jye musirimu w'inaha ngaha? Ni ukuri pe, uragerageza. Rero iyo umuntu umugezeho ukamubwira ngo umudamu yoga gutya, umugore afata umugabo gutya, baravuga ngo ni ukwiyemera. Ariko kuva nakubona twarahuje pe, nubwo uri umwana ariko twarahuje. Ndabyishimiye nanjye. Sinzi impamvu mba numva amaraso yanjye n'ayawe byihuye bigakora umucango. Ni Imana buriya. Si Imana arata. Ese usengera he? Sha, njyewe ahantu hose hari Imana ndahasengera. Umva, turi gukomeza kugenda duhuza. Aho numvise urusengero rwanyeganyeze, Bari mu mwuka, nanjye mba mpari. Nanjye ndinjira ngakomereza. Rero buriya nkunda kumenyana n'umuntu tuziranye, nkavuga uyu muntu amazina nyine barayambwiye, nta kibazo. Ndabizi kuba hano kwa so wanyu, ariko ndashaka kumenya ababyeyi bawe, amazina yabo cyangwa se batuye he, wize iki, ubasha gukora iki?